Haleluya, haleluya, Yesu nashimwe cyane, ndabaramukije bene data, bakunzi b'Umwami wacu Yesu Kristo, aho muherereye hose, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ya nari maze igihe rero ntashyiraho ijambo ry'Imana, ariko si uko ari ubundi bunebwe nagize, ahubwo nagize ikibazo cy'inkorora, kubera turi mu gihe cy'ubukonje bwinshi, abatuye mu gihugu ndimo cyangwa se hakurya yacyo mu bindi bihugu murazi uko ubukonje bumeze, rero ni ukuvuga ngo ariko Imana yabikoze, nagize ikibazo kinini cy'inkorora, ariko Uwiteka Imana arimo arankiza, Imana ihabwe icyubahiro. Nari mbakumbuye rero, nari nkumbuye by'ukuri gukora umurimo w'Imana, Imana ishimwe impaye uyu mwanya kugira ngo twongere twiganirire ku ijambo ry'Imana. Nshuti yanjye rero ndashaka kukubwira ngo Umwami Imana akomeze aguhaze ubwiza kandi agukomereze mu maboko yiwe. By'ukuri ibiturwanya ni byinshi, kandi buriya igituma ubona urwanywa cyane ni ukubera yuko hari icyo Uwiteka Imana yakuvuzeho. Nicyo gituma Satani rero usanga ari kurwana intambara ku manywa na nijoro kugira ngo aguce intege, kugira ngo udaharanira gukomeza kubaha Imana, no kugira ngo utagera ku mugambi Imana yakusezeranije. Ariko niba waravuganye n'Imana by'ukuri kandi Imana umugambi igufiteho ni mwiza. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo rega nzi ibyo nibwira kubagirira si ibibi ahubwo ni byiza. Ni ukuvuga ngo rero ibirwanya umugambi w'Imana kuri wowe ni byinshi, ariko kandi reka nkubwire ngo iby'Imana yagennye yuko uzabona byanze bikunze uzabibona kubw'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Kuko Umwami twizeye, Umwami wizeye ni umunyembaraga, asumba ibyo byose kandi afite ubutsinzi bwa buri munsi. Imana ishimwe cyane. Reka rero dusome ijambo ry'Imana dusanga hano mu gitabo cya Yosuwa, ibice byaho 3, turahera ku murongo wa 17. Haravuga ngo abatambyi bahetse isanduku y'isezerano ry'Uwiteka bahagarara muri Yorodani hagati humutse neza hatanyerera. Abisiraheli bose bambukira ahumutse kugeza aho ubwoko bwose bwarangirije kwambuka Yorodani. Imana ihabwe icyubahiro. Nshuti y'Imana, tuzi neza uburyo ki umukristo arwanywa, niko bene data batubanjirije bagiye bahura n'intambara zikomeye, kugeza igihe ariko ubutsinzi bw'Imana bugiye bugaragarira. Imana ihabwe icyubahiro. Mwene data, twumvise ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Abisiraheli uburyo ki bambutse Yorodani, babonaga imbere yabo ari ubunyereri bwinshi, kandi babonaga Yorodani yuzuye. Nk'uko uyu munsi wa none nawe ubona inyanja ari nyinshi imbere yawe, ubunyereri ni bwinshi. Imana itugirire neza. Ariko hari marayika w'Uwiteka Imana yohereje ku buzima bwawe, yohereje kugendana nawe buri munsi, marayika wo kukurwanirira intambara kugira ngo abashe gukuraho ubwo bunyereri buri imbere yawe mu izina rya Yesu. Hirya no hino uri gutambuka ukabona ni isayo, ukabona amazi ni menshi, ukabura ahantu humutse wakwambukira. Ariko reka nkubwire kubw'ijambo ry'Imana, Imana yaneshereje Abisiraheli ngo abatambyi ngo bari bahetse isanduku y'Uwiteka, ngo barangije babanziriza imbere y'Abisiraheli. Haleluya! Hari marayika ukubanjirije imbere, humura. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Mu rugamba uri guhura narwo, mu misozi uri kugenda, mu bunyereri uri kugendana nabwo, reka nkubwire ngo uri kubura ahantu ukandagira, ariko reka nkubwire ngo Uwiteka Imana Nyiringabo yohereje marayika imbere yawe, yohereje marayika wo kukurwanirira, arimo agenda yigizayo isayo akamya inyanja kugira ngo ubashe kwambuka. Imana yacu ni ishimwe cyane, aleluya. Abisiraheli ntabwo bari bazi yuko babona ahantu bakwambukira, ariko kuko Imana yari bafiteho intego ikomeye cyane, ni ukuvuga ngo Uwiteka Imana, haleluya, yarahagurutse arwana iyo ntambara. Nawe reka nkubwire ngo Uwiteka Imana kubwo umugambi agufiteho, Yesu nashimwe, wicike intege, Kristo agufiteho intego, Kristo afite kukurwanirira, Kristo afite imbaraga, ntabwo ajya arwanywa ngo aneshwe. Yesu nashimwe, ajya arwana intambara ku manywa na nijoro, buri munota, buri segonda. Yesu nashimwe, kuko ntabwo asinziriye. Imana ihabwa icyubahiro. Wakwizera umuzamu, wakwizera sécurité wawe umuhemba ku manywa na nijoro, cyangwa se ukamuhemba buri kwezi, ariko hari igihe asinzira umwanzi akamwinjirana. Ariko Umwami wacu ntabwo ajya asinzira, ahora ari maso iteka. Imana ihabwa icyubahiro, haleluya, haleluya. Reka nkubwire ngo rero nawe Uwiteka Imana Data wa twese nashimwe. Iyo Yorodani yari guhagaze imbere, iyo Yorodani yarimo kuzungazunga, izungaguza ubuzima bwawe, reka nkubwire ngo Uwiteka Imana afite imbaraga zo kuyikamya, nawe ukambuka ahumutse. Imana ishimwe, kuko Uwiteka Imana ni umunyembaraga kandi ararwana akanesha. Imana ihabwa icyubahiro. Rero ni ukuvuga ngo muri ibyo bintu byose, induru uri kumva zigukikije ari nyinshi, ibicantege ni byinshi, ibiteye ubwoba ni byinshi, ariko reka nkubwire ngo hagararana n'Imana wizeye, hagarara ku cyo Imana yakubwiye, niwarangiza ukomeze upfukame usenge, ntihagire ibigutera ubwoba. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Ni ukuvuga ngo Abisiraheli bambutse Yorodani, abantu bari babategereje bavuga ngo mbega ngo Imana yaba iri hehe? Ariko Imana imaze gukora igitangaza, Abisiraheli bibagiwe wa mubabaro, bambuka Yorodani, bambuka ahantu humutse. Yesu nashimwe, haleluya. Rero ni ukuvuga ngo hari ibigusunika, bigusunikira mu isayo, hari ibigusunika kugira ngo ugwe muri ayo mazi, ugwe muri iyo Yorodani, ariko reka nkubwire ngo Uwiteka Imana agiye kuyikwambutsa, haleluya. Uwiteka Imana agiye kuyikamya. Yesu nashimwe, kandi Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Nshuti y'Imana, rero hari marayika uri kukurwanirira, hari marayika ukomeje kurwana intambara ikomeye, kandi uwo marayika yoherejwe n'Uwiteka, haleluya, haleluya. Agenda arwana n'ibikurwanya. Imana ishimwe, nicyo gituma ubona uryama ukabyuka. Yesu nashimwe, nicyo gituma ubona ibintu byose bigusunika cyangwa se ibintu byose bikaguca intege, ariko reka nkubwire ngo Uwiteka Imana ukabona arabigutambukije. Nshuti yanjye rero, muvandimwe, komeza urwane intambara, hari ugushoboza, wowe ubwawe ntiwakwishoboza. Mwene data, ingufu zawe nta hantu zagera, ariko ingufu z'Imana ziri muri wowe, imbaraga z'Imana ziri muri wowe, reka nkubwire ngo zigiye kukuneshereza. Haleluya, haleluya. Imana yacu ni ishimwe, kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ngo ni uko Abisiraheli rero bamaze kwambuka Yorodani, ngo abantu, ngo Uwiteka, abatambyi b'Uwiteka babanje imbere, babanjirije Abisiraheli imbere ngo. Abisiraheli bambuka ahantu humutse. Yesu nashimwe, nta bunyereri bigeze bumva, yemwe n'aya mazi ntawatekereza ko yaba ahari. Uko niko ugiye gutanga ubuhamya bw'iby'Imana igiye kugukorera. Haleluya, haleluya. Abantu bose bazatangara bakavuga ngo mbese kanaka burya nawe Imana iramwibutse. Yesu nashimwe. Muri uyu mwaka Uwiteka Imana akwibuke. Muri uyu mwaka Uwiteka akamye inyanja. Imana wasenze ikamye inyanja mu izina rya Yesu Kristo, maze abantu babone yuko ari Imana wizeye. Haleluya. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Umwami Imana Nyiringabo akomeze kubagirira neza, mukomeze kuryoherwa n'ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.